Kubera se nyine. Ariko shu, ko watinze ni ukubera iki? Sha, nari nkiri kwitera makeup. Ubu si igihe wakoreye makeup, ubu ngubu ntabwo zenda kuvaho. Kugiye gutuma nshiraho izindi sinagutegereje, zirayonga. Uzi ko hasigaye kude shapo hehe? Iyi ngiyi yo hepfo y'imisaya. Kumana ngewe mbona narakurambiwe. Mpereze hano izo makeup, mpereze aho ugibona. Dore nk'aka ngaha waragiye uragasazisha, wazaguriza yongegeraho kaba kibagiye kundi minsi. Ntabwo uzi kundi minsi aho zimeze nkaho ugisogoro sa n'ihene gusa. Ubundi witeguye ko mbona nambaye ibishabari? Si wowe ntabwo uzaba mu rugo. Bampaye ikanzu, niyo njyana gusenga. Agakobwa ko mu bakristo. Ubu se wabuze niyo kujyana gusenga? Mbese niyo ubonye tujya kujyana ahantu ingo nyine ushaka kubamo mama? Egera gusa basi, ushiraho n'akajipo kagufi ukazamuka ukageza nk'ahantu aha ngaha. Birakabije. Uwo ntabwo baza bo mu rugo, baba bazi ko ngiye gusambana. N'ubundi nibyo ugiyemo. Ubundi nzi ibyo kara gahungu na mujya mwibeta mugiye gukora buri gihe. Shaka kandi uriya agashinze imuhe. Akyu asa. Ubundi kuje uri kunuka, ni ibiki bije biri kunukaho? Mufasha, mama yanze ko ngenda ntatetse amadegede nari ndi guteka. Ntabwo nakuje guteka, tugiye ahantu. Umva, ihangane muheto shu, ziba gacire mu zuru ka kanini kajya gatuma numva ibintu biri kunuka. Banyita 900 kuri YouTube. Nanjye banyita. Ihangane wankoreye ka subscribe. Nanjye muntu wawe. banyita. Hari icyo utabona koko? Ihangane unkorere ka subscribe.